Salam, nizere ko mumeze neza aho muherereye hose. Niba ari ubwa mbere ugeze kuri ino channel, nitwa Pamela Charles, nkaba nshyiraho recipes cyangwa se uburyo butandukanye bw'imitekere. Hari hashize igihe kirekire rero ntari kubagezaho recipes, nari maze iminsi hari utuntu mpugiyemo twatumaga ntaboneka neza, ariko ubu nagarutse, ndahari, ndaje mbahe ibintu byinshi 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 nari maze iminsi ndi kubategurira. Uyu munsi nabonye ari byiza ko nabanza na banana chips. Banana chips rero dusanzwe tuzigura mu ma supermarket, ukaba wabona nyine dukoze se ukibaza se baba bashyizemo iki. Nawe rero wabyikorera mu rugo, nta kindi kintu bisaba, ni ukuba ufite ibitoki, ntabwo bisaba ibintu byinshi pe. Ni ukuba ufite ibitoki byawe. Ubwo nabanje kuba nabihata, mbikora neza ku buryo nyine amakakama yose ashiraho inyuma, ubundi ntangira kuba nabikata. Gukata rero ukata duto duto, kuko uba ukeneye ko tuza kuba ari utunuza tuza kuba dukocagurika, tube dukocagurika twumutse neza. Niyo mpamvu dukata duto duto. Hanyuma ushobora kuba wakata muri design ushaka. Aho nakase muri design ebyiri, utwo tureture n'utwo ngutwo tw'utuzeru. Nawe wakata muri design ushaka, wumva ko waba ukonze. Hanyuma nyuma y'ibyo ngibyo, nitumara gukata, turahita dusiga ibirungo. Ese wowe wakunda cyangwa se wakunda banana chips zirimo ibihe birungo? Ntabwo dusigamo ibintu byinshi pe, ntabwo dusigamo ibintu byinshi. Ubwo muraza gushyira muri comment niba mwarabigerageje, munambwira ibirungo wenda mwaba mwarashyizemo, ubutaha nanjye nzabigerageze. Ndashimira rero abantu bamaze gukora ama subscribe, ba likinga video zanjye, bashyiraho n'ama comments, abansanga mu gikari cyangwa se inbox banyandikira: "Ese uzagaruka ryari?" Ni ukuri Imana ibaha umugisha, muntera imbaraga, kandi kuba munshyigikiye ni iby'agaciro, kandi nanjye mbiha agaciro. Imana ijya ibaha ibyiza. Hanyuma rero maze gukata n'ubundi design ebyiri nk'uko nabibabwiye, tugeze aho dushyiramo ibirungo. Rero sasa ibirungo nta bindi ngiye gukoresha, ndashyiramo black pepper, yego, ndashyiramo umunyu mukeya, nshyireho, ushobora kuba washyiraho paprika cyangwa se ugashyiraho nyine indi food color, cyangwa se ugashyiraho ikindi kirungo cyatuma nyine bihindura akarangi wifuza, ariko ntabwo ari ngombwa. Ubwo nshyizeho akayiko gatoya ka black pepper, kano kayiko k'icyayi gato, nshyiramo na turmeric akayiko gatoya, ubundi nshyiramo n'iki? Nshyiramo n'umunyu. Umunyu urumva ukoresha urugero nawe ushaka. Shyiramo n'akamagi. Akamagi rero ni ukuvuga ngo ibyo bintu rwose ni ibintu bisanzwe nyine dukoresha mu rugo, ni ibirungo bisanzwe. Urumva umunyu, turmeric, pilipili manga cyangwa se black pepper, magi, ni ibintu bisanzwe rwose umuntu atabura. Ntibivuze ko wabikoresha byose, ubaye ntabyo ufite byose washyiramo ibyo ufite. Icyangombwa ni uko gusa ukora banana chips. Rero ibirungo ntabwo bitindamo, ushobora kuba wasiga ugategereza iminota mikeya, hagati y'iminota 3 kugeza ku 5 biba byafashemo, nta kibazo, ubundi ugahita ubikaranga. Kubikaranga rero ntabwo bisaba n'ubundi guhindukiza buri kanya, kuko uba ukeneye ko tuza kuba turi crunchy cyangwa se dukocagurika, uratureka. Ikindi ukadushyira mu mavuta atashyushye cyane, udushyira mu mavuta adashyushye cyane nyine, ntabe yahiye cyane, ubundi ukaturekera mu mavuta tukumuka neza, ku buryo ubuhindukiza ukajya wumva ko nyine dufite nyine uruti dukomeye nk'uko nguko. Murabona ko dusa nk'aho turi hafi kuba twashya, ariko uratureka pe tukaba twumutse neza. Mana yanjye, tuno tuntu turaryoha! Abantu rero bakunda kureba manuza, abantu bakunda kureba filime, utu ni utuntu twiza wasimbuza injugu mu gihe ukunda kurya injugu. Yego ureba movie ni byiza, ariko n'utu tuntu kabisa ni twiza kuturya uri kureba filime. Ebana uragenda ukareba filime ukumva irakuryoheye. Ikindi ndasuhuje cyane abantu bakunda kuba kurya injugu, yego, cyangwa se utuntu tw'udu snacks gutyo bari kureba movie, noneho ugasanga baturangije mbere ko na filime itangira. Ndabaramukije cyane. Rero murabona ko turi crunchy, turasa neza. Sinzi, amafoto ntabwo yigeze aza neza kuko dukoze bisa nkaho ari nijoro, ariko byasaga neza kandi twari turyoshye, twari turi crunchy, dukocagurika. Mubigerageze. Ndabashimiye rero cyane kuba mwabanye nanjye intambwe ku yindi. Imana ibarinde, mugire ibihe byiza. Bye.